Ese Museveni agenda ave ku butegetsi cyangwa agumeho? Aveho cyangwa se agumeho? Urabitekerezaho ute? Wewe ubaye uri Museveni wakora iki? Njyewe mbaye ndi Museveni nakora iki? Twibaze iki kibazo, turebe uko bimeze, kuko uko abantu babibona ntabwo ari ubutegetsi gusa, ahubwo bishobora kuba binafite na ba ibihugu babyihishe inyuma kugira ngo wenda babone uko bacengeza bwa butinganyi Museveni yari yakumiriye. Uganda rero ikaba igeze mu mayira abiri. Bimwe abantu bakunze kuvuga bati: "Ese ndafata iki, ndeka iki?" Ni ibintu bimaze igihe kirekire cyane. Urabona ko Museveni kuva iyi manda yatangira gutegurwa yaretse ibintu byo kugenda, yicara hamwe areba ukuntu ibintu bimeze. Urabona bamusunikiye iby'ubutinganyi, bamusunikira ibintu byinshi cyane, baramusura ngo bamwemeze. Wabonye ko yasetsaga abazungu, akabaseka, akababwira ati: "Ibintu mukora iwanyu, ibyo bintu ntibyakora hano." None Museveni aramutse avuyeho, ese aho Uganda ntiyamera nka Libiya, bakayicamo ibice? Atari ibice gusa byo guhora mu ntambara, ahubwo ari ibintu bazana mu rubyiruko. Ariyo mpamvu abantu bari gukemanga bavuga ngo niyo mpamvu basunitse uriya Bobi Wine, Robert Kyagulanyi, baramusunika, baramusunika kubera ko ahagarariye urubyiruko mu ishusho y'urubyiruko. Kandi ibihugu by'abazungu biba bifite target, intego ku rubyiruko, kugira ngo abe ari rwo bashyiramo ibyo bintu bya satani, ibintu by'ubutinganyi nk'ibyo. Uribuka Museveni yabikumiriye inshuro nyinshi cyane muri Afurika. Niwe muyobozi umwe wahagurutse muri umwe bahagurutse yanga ibintu by'ubutinganyi mu rubyiruko. Ese none uyu munsi tukibaza tuti: Museveni aveho cyangwa agumeho? Uko ibintu bihagaze ubu ngubu n'umugambi wa satani abazungu bafitiye Uganda ntago biri bworohe, kuko Museveni nawe arabizi, azi ko naramuka avuyeho igihugu kiba imidugararo, kikajya mu icuraburindi. Kandi Bobi Wine nawe urabona ko wenda akiri umwana mu bya politike, ntabwo azi ibyo ari byo. Ni ukuvuga ngo abazungu baba bagusunika kuriya kubera ko bazi ko ntacyo uzi, uzeho noneho bahite bagukoreraho. Turebye rero, tukareba uko biri kuvugwa, uko urubyiruko ubona rwatangiye gusa n'urwigabiza imihanda, biragaragaza nk'ibica amarenga ko hato muri ino minsi ikurikira, yaba kuwa mbere, yaba kuwa kabiri cyangwa kuwa gatatu, kiriya cyumweru kije, dushobora kujya kumva tukumva burakeye, twumva ngo imyigaragambyo yakaze muri Uganda, baratwika ibintu, bari kurwana, bari kwicana. Ariko tukababwira tuti: "Mwebwe Baganda, mwebwe bantu mutekereza ibyo bintu by'abazungu bashaka kubashukamo ngo mujye kwicana, mwigabize imihanda, mutwike ibintu, amamodoka n'amazu n'ubucuruzi n'ibiki byose, nimwe muraba muri kwisenya aho kugira ngo musenye abandi bantu. Mwikore ibyo bintu rero, mureke kuba ingaruzwamuheto nk'uko abazungu bama babikora. Noneho mujye hamwe, mumenye gahunda y'umwanzi afite, kuko umwanzi nimureba nabi arabateranya, ubundi mumarane yiganamiye." Twarabibonye ibyabaye. Uko ibihe bigenda byicuma niko abantu bagenda barushaho gutahura ibyabaye, yaba mu bihugu byacu. Ushobora no gusanga no mu bihugu by'iwacu byose, biriya bintu byose biba haba harimo akaboko k'abazungu. Kubera iki? Baba bagira ngo nyine mumarane, nimumara kumarana bo biyoborere bafite inyungu zabo bashaka kugeraho, nibamara kuzuzuza baseke mwamaranye. Museveni rero urabona ko imyaka 40 yari amazeho, narayikubwiye, nkubwira ko imyaka 40 ari imyaka burya ibihwanye n'ibintu by'ubuhanuzi cyane. Bivuze ngo kuki uyu munsi aribwo bifashe intera? Nawe byibaze, uyu munsi kuki aribwo bifashe intera? Ese Museveni aveho cyangwa se agumeho? Ese nagumaho biragenda gute? Navaho biragenda gute? Wowe urumva wifuza ko byagenda gute? Tanga igitekerezo cyawe turebe koko uko bizagenda Museveni aramutse avuyeho. Ese igihugu ntikigiye kugaruzwa umuheto, kikaba ingaruzwa muheto, abazungu bakakigarurira banyuze muri Bobi Wine? Akaba ariyo mpamvu ubona bacecetse. Buriya wenda bafite uburyo bari kureba ukuntu ibintu byagenze. Niba Bobi Wine rero ari ibyago byabaye akaba yaratsinze, izi mvururu nta hantu abantu bari buzicikire, kuko bazacukumbura barebe, buriya barebe niba koko yaratsinze. Urebye amatora babaraga, bakabara ugasanga ko Bobi Wine asa n'uwatsinze Museveni, bishobora kuba ubona ufite feelings, ufite ibintu, ibyiyumviro, cyangwa ukumva ko mood ihari irerekana ko Bobi Wine ashobora kuba yaratsinze Museveni. Ariko ibyo ku mpapuro, ibyo Museveni ntiwabimukoza kubera ko niwe ufite ubuyobozi. Aramutse rero amatora barayibye, byagenda gute? Ese impungenge abantu bose bafite, Ubugande buramera gute? Ubugande bubaye Ubugande? Tuvuge wenda niba abazungu bari bubyinjiremo, kuko abazungu. Wibuke ahantu hose habaye amatora baba bafitemo ukuboko, byanze bikunze, byanze bikunze. Ibyo ni ibintu nakwibwirira ko uko bigaragara abazungu barabizamo. Niba koko na nyir'ubwite Bobi Wine batazi iyo ari, urabona ko umaze kukubwira mu kanya ko yabashije gucika. Umuhungu we Salomon Kampala yabihamije, yabishimangiye mu gitondo uyu munsi, avuga ko se yacitse batazi iyo ari. Aribyo nakemaga mvuga nti: ubwo se ntiwasanga ari muri ambasade imwe muri izo z'abazungu, yaba iy'Abanyamerika cyane cyane? Abaye muri ambasade y'Abanyamerika rero, bakaba wenda bafite ukuntu batohoje, bari abantu barinjira cyane, bakamenya ko wenda Bobi Wine yatsinze, cyangwa se niyo yaba atatsinze, bakaba bari gupanga imyigaragambyo rurangiza kugira ngo Ubugande babushyire hasi bujye ku mavi, noneho babashe kuzanamo izo gahunda zabo za satani z'ubutinganyi n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Andikamo hasi rero tubwire: uri Museveni wavaho cyangwa wagumaho? Ese Museveni aveho cyangwa agende? Biragenda gute? Iby'Ubugande aho ntibigiye kuba agatereranzamba? Ariko Uwiteka ntazareka Ubugande, kuko hariya mu Bugande na Kongo, biriya bihugu uko ari bibiri, n'iby'ubuhanuzi bugomba gushibukiramo, maze Afurika ikongera ikikukira, tugasubirana ubutware twahoranye kera na kare. Bizahuza na bwa buhanuzi bw'inkoni ebyiri mpora nkubwira, ubwo ubwoko bw'Abayuda, ari bariya birabura bari muri Amerika, bazaza bagahura n'ubundi bwoko 10 bwabuze, bizashibukira muri Afurika hariya hagati, bivuye mu Bugande no muri Kongo na biriya bihugu bindi bibegereye. Nkambashimiye rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom shalom, toda raba tov.